Nzirima, ariko Mana, nzakora iki? Nziyahura? Reba umugabo, ibintu byambereye n'abana bambereye guca. Mana, nzakora iki? Nzanywe tiyoda, nzidudubize, nzimenemo agafu? Mana we, ibi byo birandenze. Ibyo ziri kuvuga ni Umwana amatangaranga. Nawe reba iswi, ibintu byankoreye, aragiye, amafaranga arajanye. Dore narakenye, buno nsigaye ndambara ibishikwange ku mpamvu zanyu namwe mumva gutyo. Ibyo uri kuvuga birakureba. Nimwe mwatumye mbaguce. Ariko Cyangwa ntabwo urabinyemerera. Ahubwo waba waje kare, umujinya gwandeye, iba twamufashe tukamukingira mu cikoni, tukamukingira mu cikoni. Yewe. Tukamukubita. Rero naza ndamukubita. Ariko onza kubona hajya ngo nta mubyeyi wiyiciraga umwana we, wonza kubona umuhoro. Mana we, inda nawe zirakujanye. Aya, ndagareze. Urugushikuka buri munsi, urukuzana inda, urushikwa inda. Kuhanagura hano ndakarinda. Ariko Mana, narumiwe. Bimeze bite? Do nguko ruratashe. Mama. Ndunamfate. Ibyo mwangore ni uramenye ibyo mwangore, ibyo mwangore. Hanapfa n'umuntu umva. Na papa yaragiye na mukuru wanje n'umubyeyi na mama, ni ibintu bari kungura sibyo? None ubwo none bazatume niyabura cyangwa bafite amafaranga ntibashaka kunyereka ngo nanjye nige we Imana ningira neza nanjye nzabibuka. None ubwo bizagende gute? Dore njye ufite ubwenge, mukuru wanje yaragize guca arabubura, ariko Imana umuha amafaranga ndo yamuha byose. None nzabigenze gute? Ariko Mana yanje, ewe yewe, ndikumva buriya Ko nzagira ute? Nziyahure nanga? Ariko Mana, ibi bintu ndabona bivamo. Ubwo ndagiye, ngiye gushaka, ngiye kuragira inga zo bandi. Nibanyanga ubwo nzamenya ko banyanze, nzagaruka ndi kwerekera niyahuye. Ubwo ariko ninza bakongera bakangisha inama, ntibavuga ati ngo ngaho amafaranga aje kwiga, ntabwo nzongera kubana nabo, nzagenda mbiyo n'abangaye ntabwo mbaruta. Ahubwo reka ngende, ni iyabo leta, ndagiye. Iki kintu koko ubundi kirimo na canje kiri kumbwira ngo mfite amafaranga, kari uko nanjye wenda bari ukwirengagiza. Nanjye ndamutse mbonye kwa ririya tabi, ahubwo ko nananywaho none ubwo isoni nda hantu nshaka irishira ko murumuna wanjye ni ikigoryi kabisa. Ariko ubundi ntaba ikigoryi, none si nuko niko bamureze, nakunda gusa. Ariko ako ndakunde gusa tugomba kugerageza tukava muri ubu bukene turimo. Gusa uriya murumuna wanjye bikomeje guca twajashiduka yerekeye, ugasanga ndamubuze na mera aramubuze. Undi inzara yangize, abana baragenda baje mu mihanda, ise yaragiye imirimo aragurisha imyenda zose, nta myenda zo nsigaranye. Ndagenda abafite ubushobozi bamba agapira, bamba igitenge, umva ngenyere buno. Do kundu nabaye, inzara inyiciye ku muryango, kandi nari mfite ubukire, nari ngize mbese nta kintu cyo mburaga cyo kujya mu nzu. None reba kuntu nabaye sha. Abagabo Mana ni babi pe, ni babi. Reba Beethoven kundu be yigize, na Royiti kundu be yigize. Ariko Mana, sinzi ko nzabishobora. Ndebere ngo kwangwaho. Ubwo uvuye gusinda nawe umaze kumera ngaso. Ariko Mana, nzakora iki? Abana barananiye. Ndakuze uje kunywa amazi, yo wagasinda amazi, ubwo uragiye uruguhirima. Ariko Mana, nzakora iki? Nziyahura? Reba umugabo, ibintu byambereye n'abana bambereye guca. Mana, nzakora iki? Nzanywe tiyoda, nzidudubize, nzimenemo agafu? Mana we, ibi byo birandenze. Ibyo ziri kuvuga ni Umwana. amatangaranga. Nawe reba iswi, ibintu byankoreye, aragiye, amafaranga arajanye. Dore narakenye, buno nsigaye ndambara ibishikwange ku mpamvu zanyu namwe mumva gutyo. Ibyo uri kuvuga birakureba. Nimwe mwatumye mbaguce. Ariko Amafaranga mwarayaremera muramutandiye se. ikigeragezo. Ibaza, umugabo arananiye, arangaye, n'abana barangaye. Ibyo ni ibyanyu. Hajya abana bagenda ngase koko. Mama, mama, ibyo turi kuva ubwenge, ni turi wapfuye gutekereza. ubwenge. Dore mbese wanyweye, do nta nubwo wabona n'ubushobozi bwo kwigura ipantaro. Dore zino nda zose zise zitumuka. Dore ngo amapantaro ubwo si wanyweye. Amafaranga mwagamaze ndaco mutumare njyewe na mukuru wanjye. Nitwe wagamaze, nitwe yarangaye mu musange No ngo yaragiye kunyigisha Uganda, byaranze. ngo yaragiye. No kunyigisha byaranze. Simbizi. Nunanyobera, nunanyombera. Noneho n'umwana asigaye arakubita nyina. Nimwe mwangize iki? Nimwe N'umwana mwangize asigaye iki? arakubita nyina. Nuko Ariko mbyaye, mwana, nuko mbyaye mba ngwishe. Ibaze iswo kunda ngize, nawe ugiye kungira. Ibyo ni ibyanyu. Yego. Ibyo ni ibyanyu, ntimuzongere no Nabo kumbwira. pe. Iyi nzu nta n'umuntu Ako urayinjiramo. wowe uko uba wamanje wagwa agapira, ntabwo uzaza kugura umusore ungana nawe. Dore izo nda zose. Ndutume Mama we, nguba dore ngo mama, mabosi ndutume ngubahuka, ndutume ngubahuka. ngo wasinze. Ndutume ngubahuka. Ayiwe, cyangwa wowe umaze kunywa amazi. Jehariya. Cya, abana barananiye, ise ya mbere ikigeragezo. Ugiye kuba ngaswe. Abagore nimubwiye mugiraga imibare myinshi, uba waramugira inama kare mukamanza mwanyigisha. Nawe uri umwana ndindikira. Wawe ungana uco, aho gufata two umuzane wenda twumvikane, nawe ugiye kuza kwiyandagaza. Dore nta mafaranga ngo mfite, kandi turi mu nzu y'abandi, niyikonde ngabo kanya benda Mama, mama, mbabare, mbabare. kunyirukangaho. Yarambwiye ngo waramusuzuguye, utatuma ngutura agahinda n'umujinya. Namwe dore Mbereza, mbereza. n'abantu hano banadufunga izo nda. Oya, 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 oya. Mana ndawe. Ugakora Dore kundi ubaye, ayiwe. Ibintu mwangoreye ntazabyibagirwa. Oh, Abandi barajya umwana agenda ngase. ngo ko mwarwakire Umwana agenda ukaba ngase. warabaye guca no kubera iki nagenda mwandeye. Reka papa yigendere, abonye amafaranga, agenda hano umuntu ugize n'akazi abemo, nuko birarangira nje. Ikonde ni iy'abandi, aho kuvuga ati: "Mama, reka nguzane igiceri," nawe utanga igikonde ujye. Wasinze, uje wanyweye, uba wasinze ikisi, wasinze amazi. Nje Nta no kuvuga ati: "Konde mu kanya banzohora mu kanya." Dore imyenda zo nambaye ku ndunzi, dore ibitambaro byomba niteze, ntaga amazi ngaguca ibitambaro by'amazi wenda byakukuye mu nzu y'abantu, ngapfa gutaragura ngambara ngagiute, nawe ukaza ku zindi. Iyi nivanze shera ushaka mbaye nzatangira kumurinda ibaye ejo bundi ku bantu bari bafite miliyoni zirenga 10. Abakobwa bararenganye, nanjye narindi umukobwa, none reba kunduswa maze kunzazisha. None Buno nabo nabona ubundi bararenze. Wandereta ntago namubona, ariko mba ndarababyaye munganuce, mba nagenga abona ubundi mugabo. Ubukire bwo nari mfite, ntago nari ngiye gusabiriza Ubwenge abana. butagize ngo mubwire kare ngo mwigishe abana banyu, ntabwo wabona kundi mugabo, ariko we icara wewe na mukuru wanjye. Mana Ibyo we, mwakoze aka mukuru gahinda. wanjye nawe ameze nka Mana, nzapfe nzakora iki? Membera, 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 ibyo turi kunyereka ndaco bimaze, ndaco bimaze. Iswa ngiruco amfata uco nawe umfata uco umwana wawe. Reka nisure no kwinywera. Wasinze amazi. Nduzanambate, nduzanambate. Mana we. Oya, oya. Ibibazo ukaza ngo ndaguhereza ibiryo, wabaye uco nikonde bari kutwishyura. Umva, biriya birangiye kuriya cyandutseho mbaga. Ayiwe mana, kino Yeah, no, kigerageza nzagaruka. c'abana na se yarangiza uca, mana we. Nanjye genda. Ayiwe. Bagukubise. Aho. Mana we, ni Beethoven aje yigize umusazi nawe. Beethoven? Yigize ngase. Yagukozeho se? Aje yasinze, ari kumbirimaho, reba naguca. Ari he? Nguriya yarirutse, reba nyiri iyi nzu yenda kunzuhora, reba mukagira muri abana banje, reba kundu uswa Oya, ni yagize. Beethoven da none se yinjira uhita ko ari Beethoven, ni Beethoven. Reba nawe ukuntu uswa yagize, aho kuvuga ati: "Reka mama tumushake ibyo kurya nikonde azanywe," kuko n'igiti cinji ngo agiye kunkubita, ndi nyina wamubyaye. Beethoven se? Beethoven arirutse, abonye Anyuze uje he? Arirutse, anyuze iyo Anyuze he? inyuma y'inzu. Ko ndamuhitana. Anyuze inyuma y'inzu. Arega njye Mbese waje uratakara, uzi uriya mwana kanywaga amatabi ko yatumutse, ubaga uri gutaha buno uje kureba, ubwo si ndaje agiye kunyica. Nakuguriye inkweto. Yewe we. Urandamufungisha. Inkweto nizo nguriye kugira nyoko bamwice. None se ubundi iyo ishobora inkweto ukaenda zisubizeyo, kungurira inkweto ndariyo bimaze iki? None urambara iki? Ndambara ibirenge kuko ni n'izi myenda zo bambaye. Ntago narenganya papa, ntago namurenganya. Ay. Ntago namurenganya. Mana, nyumvire ije ndi kuvuga Beethoven, nawe wagiye kunywa amatabi, nawe wanyweye. Akarenga bitu sinje nywa gitari. Oya, gira nigute nigute. Mana. Gagute. Ije ndi kuranganya Beethoven, nawe nikumeze. Sinje ko ndi kuguhanagura, he? Icara. Ese ahubwo Beethoven arananiranye. Arananiranye pe. Uriya mwana rero kubera tumushobora, naza tumuzingire mu kirago tumukubite, cyangwa ntabwo urabinyemerera? Ahubwo waba waje kare, umujinya gwandeye iba twamufashe tukamukingira mu cikoni. Yewe Tukamukubita. rero naza ndamukubita. Ariko onza kubona hajye ngo nda mubyeyi wiyiciraga umwana we, wonza kubona umuhoro. Mana we, inda nawe zirakujanye, uri gushiguka buri munsi, uri kuzana inda, urushigwinda. Kuhanagura hano ndagarinda. Ariko mana, narumiwe. Bimeze bite? Do nguko ruratashe. Mama, mama. Ndunamva te. Ibyo mwangore, ibyo mwangore ni uramenye ibyo mwangore, ibyo mwangore, ibyo mwangore. Hanapfa n'umuntu umva.